WRC, we are Christians, turi abakirisitu. Aka karirimbo bagenzi ni ubwoko bwa hill songs, maze umusobanuzi nawe bagenzi akaba ari nzi.moses, nzisabira Moses. Akaririmbo bagenzi nuko katangiye, dutangira mu mazi ati warampamagaye ndi mu mazi bikomeye cyane kandi bitazwi, aho ikirenge kidashoboye niho nshobora kubonera igitangazo gikomeye cyane. Hasi cyane mu ndiba y'inyanja niho ukwizera kwanje gushikamira. Nzaguhamagara mu izina kandi nzahoza izina ryawe kuri wowe hejuru y'umuhengeri cyangwa se y'inkubi. Umutima wanjye uzatuza uturiza mu gituza cyawe, kubera ko ndi uwawe kandi nawe uri uwanjye. Moses, nzisabira Moses. Karimbo kararyoshye ati ubuntu bwawe bunsanga hasi cyane mu ndiba y'amazi, ati ukuboko kwawe gukomeye kuzaba umurinzi wanje, aho ikirenge cyanjye kidashoboye niho ubwoba bunkikuriza. Ntabwo wigeze unanirwa kandi nta nuko utangiye ubu. Nuko rero nzahamagara izina ryawe, mpange amaso hejuru y'umuraba cyangwa se umuhengeri. Igihe inyanja izahagurukira, umutima wanjye uzaturiza mu gituza cyawe cyangwa se muri wowe, kuko ndi uwawe nawe ukaba uwanje. Mwuka nyobora aho ukwizera kwanjye kubaho atamipaka, ntambukire hejuru y'amazi, aho nshobora kuguhamagara. Ntwara mu buryo bwimbitse, aho nzabasha gutambuka nemye, ukwizera kwanjye kukakomezwa imbere y'umucunguzi wanje. Ati mwuka nyobora aho ukwizera kwanjye kuzabaho kutagira umupaka, mbashe gutambukira hejuru y'amazi, aho nshobora kuguhamagara, maze unyobore cyane mu buryo bwimbitse kugira ngo ikirenge cyanjye kibashe gutambuka, aho ukwizera kwanjye kubasha gukomerezwa imbere y'umucunguzi wanjye cyangwa se umukiza. Bagenzi, umuririmbyi ntabwo abeshya, uko niko kuri, kubera ko Uwiteka niwe akora byose kandi akadufasha mu byo tudashoboye, ndetse niwe rutare. Kandi nk'uko Yesu yavuze amagambo akomeye mu gitabo cya Matayo avuga ati umunyabwenge we yacukuye cyane ageza ku rutare maze yubaka inzu yiwe. Umuririmbyi yarakomeje ati Yesu uri Imana yanje. Nzahamagara izina ryawe, ntanga amaso hejuru y'umuhengeri. Umutima wanjye uzaruhukira mu gituza cyawe, kuko ndi uwawe nawe uri uwanjye. Goodbye, murabeho, shalom.